Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Kensi, nkaba ndi umunyamakuru wa TV na Radio One. Ikibazo cyanjye kiragaruka muri Congo ko ni twese turahangayitse nk'abanyarwanda. Umugaba mukuru wungirije w'ingabo za Congo, General Chiwewe Aprito Chiko, yitangarije yuko amaze iminsi azenguruka mu bihugu bya SADC kugira ngo intambara y'u Rwanda bayitsinde. Kandi wumvise n'amagambo amaze iminsi avuga y'abari perezida, nubwo bifashe nk'aho ari imikino, yivugiye ku giti cye yuko ari wowe kibazo cy'umutekano muri Afurika. Wareba ibyo abandi bose babajije, nkabona yuko tuyifata nk'aho ari ugukina, ariko wenda bikaba ari na serie. Ese twaba twitegura yuko tujya guterwa na Congo, kuko banavuze ko bashaka kutwanexa, tukaba intara ya munani. Murakoze mwadusuza kuri ibyo, mukaduhumuriza cyangwa se mukaduteguza tukitegura. Reka mpere kubahumuriza, nicyo kiri important, nicyo cyangombwa, nicyo gikuru. Ibyo ubwabyo ntaho mbona bishingiye, ntaho mbona byashoboka. So nushaka uryame, usinzire, wicuye, wiyongere, ibyo ntabwo ari ikibazo. Ibyo umuntu umwe yaba yaravuze muri Congo, ibyo afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka kuvuga, ntabwo bivugwa byose biba ari ukuri, cyane cyane iyo bivuga kuri iki kibazo cya Congo bikivugwa n'abanyekongo bo muri leta. Ariko icyo nzi ni uko SADC ishobora gushaka gufasha ahubwo nayo mu gukemura ikibazo cya Congo. Ntabwo nibwira rero ko ushaka gukemura ikibazo cya Congo, nubwo abenshi bashobora kugikiyemo bashaka kugikemura bakagikemura nabi cyangwa bakaba bagira ibyo bakora biteza bizana intambwe guterwa mu gukemura ikibazo. Ntabwo nibwira ko bizagana mu kugirira nabi u Rwanda bafashije Congo. Ntabwo mbibona, mu kubona kwanjye ntabwo mbibona. Ariko icyo nakubwira ni uko nka bya bindi iteka, iyo udashaka intambara urayitegura. Iyo ushaka amahoro witegura intambara. Rero ubwo twe dushaka amahoro, ibyo kwitegura twiteguye kera.